Ndabashimiye mwese mukomeje gukurikira Isango Star na n'abayikaze mukuru twabateguriye na makuru agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri wa gatandatu yakiriye kandi nagira ibiganiro bigamije imibanire myiza na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Liberia. Hari abaturage babwiye Isango Star ko kwishyira hamwe ibyo bita amatsinda ngo byabafashije kwiteza imbere bitabasabye igishoro kinini. Hanze y'imipaka y'u Rwanda turababwira ko raporo nshya y'umuryango w'abibumbye yashinje umutwe w'abatalibani gukoresha imbaraga z'umurengera mu bikorwa byo kurwanya abaturage bakomeje gukora imyigaragambyo hirya no hino mu gihugu. No mu gice twahariye ibikorwa bya muntu byagiye isakamaro twise habayeho, turagaruka ku buzima bw'umunyanigeria witwa Chinua Achebe. Ikaze na nana mwana makuru ku buryo burambuye ni Isango Star na onge ndi Jackie Nishimwe. Ndakubisa ko kandi wanadukurikira uciye ku rubuga rwacu rwa internet rwo eshatu akadomo Isango Star akadomo rwa no kugira hanze TV live ubundi ukabana natwe. Amakuru yacu umunyemerere tuyahereye hano mu Rwanda. Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri wa gatandatu yakiriye kandi nagirana ibiganiro bigamije imibanire myiza na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Liberia uri mu Rwanda mu ruzinduko rw'akazi ruzamara iminsi itandatu. Ku mpande z'inteko z'ibihugu byombi bavuga ko ari byinshi byo kwigiranaho. Byinshi kuri inkuru reka tubibaze mugenzi wacu Gabriel Imaniriho. Ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rw'i mu Rwanda kuri uyu wa gatandatu, Honorable Buffo Chambers n'abadepite bamuherekeje basuye Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, bakirwa na Perezida w'Umutwe w'Abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko Honorable Mukabalisa Donatire, ari kumwe n'abagize biro y'Umutwe w'Abadepite bagirana ibiganiro mu muhezo. Nyuma y'ibi biganiro, Honorable Buffo Chambers uyobora Inteko Ishinga Amategeko ya Repubulika ya Liberia yavuze ko hari byinshi igihugu cye cyakwigira ku Rwanda, birimo nko kubaka urwego rushikamye rw'imiyoborere n'uko u Rwanda rukomeje kugira isura nziza mu ruhando mpuzamahanga. We know that Rwanda on the stage of Africa and the world is a kind of a envy of many. Tuzi ku Rwanda ku rwego rwa Afurika ruri ku ruhembe kandi rubereye benshi icyitegererezo kubera intambwe n'ibyo rufite bikurura benshi bijyanye n'imiyoborere y'u Rwanda. Niyo mpamvu twaje kureba ko hari ibyo twakwigira ku buyobozi bwubakitse kugira ngo tubashe gutera ikirenge muri iyo nzira byadufasha natwe kuzamuka kuri uyu mugabane wacu. Liberia ifite amateka ajya gusa n'ay'u Rwanda, rero haracyari impamvu nyinshi zo kuhaza. Mbega twaje mu Rwanda kugira ngo turebe ko twakuba ku bufatanye buruseho. Nyuma yo kwakira mugenzi we no kugirana ibiganiro, Honorable Mukabalisa Donatire, Perezida w'Umutwe w'Abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, yashimangiye umubano usanzwe hagati y'ibi bihugu byombi, anavuga ko ari iby'agaciro kubiza intumwa za rubanda mu gihugu cya Liberia ziri mu Rwanda, kandi ko n'u Rwanda rutabura ibyo rwigira ku gihugu nka Liberia. Hari byinshi bafite za minerals, bafite ubukungu bushingiye kuri izo mabuye y'agaciro menshi, bafite ubuhinzi, bafite amashyamba. Ibyo byose ni uburyo abantu bashobora kuba bareba uburyo bishobora gufasha ibihugu byombi gutera imbere muri za exchanges. Ibyo rero ni ibintu abantu bareba, ariko iyo abantu bicaranye n'ubundi ibitekerezo biraza kugira ngo harebe icyakorwa kugira ngo tubashe guteza imbere ibihugu byacu byombi bishingiye ku mubano nyine tuba dusanganywe. Bavuye mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, mu masaha ya nyuma ya saa sita berekeje ku rwibutso rwa Kigali ruri ku Gisozi, bunamira kandi bashyira indabyo ahashyinguye imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994.
Mumisi tanda tonura brebu fo chemba zini nunga za mwiri kejebaza amara murgwanda wateganya gusuri bikorwa binyuranye birimo ibya ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB icyanya cyahariwe inganda cya Kigali kiri masoro n'ibindi. Bageze i Kigali kuri uyu wa gatanu bakazasoza uruzinduko rwabo ku wa gatatu w'icyumweru gitaha. Gabriel Imana iriho Isango Star i Kigali mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Turagushimiye cyane Gabriel Imaniriho. Turakomeje n'amakuru yacu. Mu gihe byari bimenyerewe ko abayobozi mu nzego nkuru za leta guhera ku munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge kuzamura bagaragariza urwego rw'umuvunyi imitungo yabo, kuri ubu abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari bagiye kujya bagaragaza imitungo yabo imbere y'urwego rw'umuvunyi. Urwego rw'umuvunyi ruvuga ko iri tegeko inteko ishinga amategeko yaritoye mu rwego rwo gukomeza urugamba rwo kurwanya ruswa ndetse n'akarengane. Byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Jamal Habarurema. Uyu ni umwe mu myanzuro yafashwe na guverinoma y'u Rwanda mu rwego rwo gukomeza gushimangira imiyoborere myiza izirana na ruswa, bityo mu rugamba rwo gukomeza kurwanya ruswa n'akarengane byabaye ngombwa ko inteko ishinga amategeko itora itegeko ry'uko n'abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari biyongera ku bayobozi bagaragariza urwego rw'umuvunyi imitungo yabo. Uyu ni umuvunyi mukuru Nirere Madeleine. Iri ni itegeko ryamaze gutorwa rigiye gusohoka, ariko biri mu rungo w'igihugu cyacu, ni ukuvuga ngo gukorera mu mucyo, kugaragaza ibyo umuntu yabonye ko yabonye mu buryo bukurikije amategeko, ariko cyane no gukumira ruswa. Ubwo rero itegeko nirimaza ragusohoka kwari nko kubateguza kugira ngo babitekerezaho, ariko umuntu wese biramureba, umuntu wese biramureba mu by'ukuri, ngo ntacyo atunze n'utunze icyo umuntu tose atunze icyo kigaragara si ukuba ngo utunze byinshi cyangwa bikeye. Oya, sibyo kigamije ni ubwo ibyo utunze n'ibyo bikeye cyangwa byinshi babonye mu buryo bwiza bwemewe. Bamwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'utugari mu karere ka Bugesera bavuga ko iri tegeko bari bararyumvise ariko batari barisobanukirwa neza, bityo ngo niriramuka ritangiye gushyirwa mu bikorwa bazitabira gahunda yo kugaragaza imitungo yabo. Mu Rwanda cyane abayobozi tumaze gushishikarizwa kwirinda ruswa n'akarengane. Kuba rero twajya kudeklara imitungo dutunze numva ari imwe mu ntera itatugora cyangwa se itatuvuna ngo tubitekerezeho kabiri, turabyiteguye mu by'ukuri. Twari twakomeje tubibona ariko twabonye nta mbogamizi zirimo, nta kibazo kirimo, kuko nibaza ko nta mpamvu n'imwe yabituma duhisha imitungo dufite. Bita utubona atari ngombwa kubera ko nta n'imitungo myinshi igaragara wenda ku buryo umuntu yajya kugaragaza imitungo. Arekezo cy'igihugu mu kureba imbere bakabona mu biteganyirizwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari babona iryo tegeko mu minsi iri imbere mu gihe kitari kera rizaba rikenewe. Teguye kubishyira mu bikorwa, nta kizagorana kirimo. Nk'uko twubahiriza andi mategeko igihugu cyacu kigeneraho, tuzabishyira mu bikorwa. Ubusanzwe abayobozi n'abakozi bagaragariza umutungo wabo urwego rw'umuvunyi nk'uko bigenwa n'itegeko ngenga nimero 61/2008 ryo ku wa 10/2008 rigena imyitwarire y'abayobozi mu nzego za leta barimo abaofisiye bakuru mu ngabo z'u Rwanda na polisi y'u Rwanda, abacamanza, abashinjacyaha, abakozi bari ku mwanya w'ubuyobozi bwa serivisi mu nzego za leta, iz'ibigo byayo, ibigo leta ifitemo imigabane n'imishinga ya leta, abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge ndetse n'abandi bagira aho bahurira n'imirimo ya leta. Kuri uru rutonde hakaba hagiye kwiyongeraho abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari. Jamal Habarurema, Isango Star mu karere ka Bugesera. Turagushimiye cyane Jamal Habarurema. Kuri iyo nkuru dukomeza n'amakuru yacu, hari abaturage babwiye Isango Star ko kwishyira hamwe ibyo bita amatsinda byabafashije kwiteza imbere ngo bitabasabye igishoro kinini. Naho impuguke mu by'ubukungu zivuga ko kwishyira hamwe kw'abaturage bizigamira amafaranga make bituma bagera ku iterambere mu gihe cya vuba ndetse n'igihugu kigatera imbere. Byinshi kuri iyo nkuru tubeze mugenzi wacu Thierry Ndeshimi. Nari ndi mu cyiciro cyo kuryama hasi ariko ubu nanjye naguze matera. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Bugesera ubwo baganira na Isango Star. Bumvikana bishimira gahunda yo kwishyira hamwe mu matsinda yo kubitsa no kugurizanya inyungu bifitiye ubikoze, aho nabo bitangaho urugero ko bavuye mu bukode ndetse bakabasha no kwizigamira biturutse ku mafaranga make bagenda bahuriza hamwe mu matsinda. Nari ndi mu cyiciro cyo kuryama hasi ariko ubu nanjye naguze matera, ko natangaga 1000 cya buri munsi, hamwe nyajyana kuri sako andi nyaguramo matera n'utundi dukoresha andi nyajyana kuri sako. Ubu ngize ikibazo nagenda nkakuraho amafaranga, ikibazo nkagikemura. Amafaranga yose uko angana arabara utayapfushije ubusa kandi bigaturuka ku mutwe wawe.
Igihamya natanga nuko nakodesheje imyaka igera muri 15 ariko maze imyaka 3 ndi mu rugo rwanje nta kibazo. Nyine gukora tugashyira hamwe tukiteza imbere. Nabashishikariza yuko nabo bajya mu itsinda bakiteza imbere n'abicyo bakeneye bakagikura mu itsinda bitewe no kwizigama. Impuguke mu bukungu zivuga ko kujya mu matsinda yo kwizigamira bisaba kwigomwa hakabaho no kwizerana. Ibi ngo iyo bikozwe neza bizamura nyirabyo mu gihe gito ndetse bigateza imbere n'igihugu muri rusange. Uyu ni Teddy Kaberuka, umwe muri izi mpuguke. Kwizigama byo mu matsinda ni uburyo bworohera abantu bafite amikoro make, amafaranga make, kuba bashyira hamwe ubushobozi bwabo bukazabyara ubushobozi bunini bushobora kubateza imbere, kubona amafaranga yashyira mu mishinga. Ibyo rero bishingira ku mahame abiri y'ibanze. Hari ihame rya mbere ryo kwizerana, abantu kubera ko baba baziranye mu bunyangamugayo bwabo, baziranye kuba bahuje igitekerezo, kuba yewe akenshi banahuje ubushobozi, kuko abantu akenshi bajya mu matsinda kuko bajya kunganya ubushobozi. Ariko hakaba n'ihame rya kabiri ryo kwigomwa. Mu itsinda ubundi kwizigamira ni ukwigomwa. Umuntu yigomwa amafaranga make afite akayashyira hamwe n'abandi kugira ngo hazagire icyo ageraho. Icyo rero navuga bimarira abaturage cyangwa abantu bari muri ubwo buryo bwo kwizigama, icya mbere hari inyungu z'ubukungu kuko ayo mafaranga yashyizwe hamwe agirira akamaro uwayafashe. Hari inyungu za kabiri z'uko umuntu uri mu itsinda utari ufite amafaranga yo gukora umushinga kanaka ashobora kwiguriza mu itsinda akaba yakora umushinga. Kuri iyi ngingo, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINALOC ishishikariza abaturage kwishyira hamwe kugira ngo bakorere hamwe, cyane ko hasanzwe harashyizweho abashinzwe gukurikirana ayo matsinda muri buri karere. Bwana Joseph Kuriyo, uyu ni umuvugizi muri iyi minisiteri. Umuturage uri mu itsinda n'undi utaririmo usanga harimo ibinyuranyo. Umva rero n'abangana babikora n'abavuga inyuma ndangana uko kwishyira hamwe makoperative kugira ngo zibateze imbere, kuko usanga niba ari kwishyira hamwe kugira ngo bahinde, niba ari kwishyira hamwe kugira ngo borore, bikoreye hamwe bitanga umusaruro kuruta uko umwe yari kubikora wenyine. Twumva rero twakangurira abo baturage batararijyamo kubijyamo, cyane ko nababwiye ko n'akarere gafite abakozi bashinzwe gukurikirana imikorere y'ayo makoperative, kuyagira inama no kureba imicungire y'imishinga yabo. Kugira ngo iyi gahunda y'amatsinda ikorwe neza, Leta yashyizeho amategeko agenga amatsinda yo kubitsa no kugurizanya. Avuga ko abantu batangiye kwishyira hamwe bagomba kwiyandikisha ku kagari nk'itsinda, kugira ngo haramutse habayemo amakimbirane babone uko bajya kwaka ubutabera, aho baba bagomba gufashwa n'abunzi mu gihe havutse ikibazo. Thierry Vendayishimiye, Isango Star. Tukushimiye cyane Thierry Vendayishimiye. Reka dukomeze n'ayandi makuru. Nyuma y'aho abaturage bo mu karere ka Nyaruguru bagaragaje ko kubera umusaruro mwinshi w'ibirayi beza bifuza uruganda rubyongerera agaciro rubikoramo amafiriti n'ibindi. Kuri ibyifuzo rero by'aba baturage, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney yabemereye ko azabakorera ubuvugizi uru ruganda rukaboneka. Byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Rukundo Emmanuel. Byaba bishimishije ku rugero rurerure ntashobora kuvuga agiye ntabwo nabonaho nabigarukiriza. Uruganda rw'ibirayi ruramutse ruje rwadufasha kuba abahinzi basobanutse. Hari mu kwezi kwa gatanu ubwo aba baturage bagaragazaga ko bifuza uru ruganda rwongerera agaciro uyu musaruro w'ibirayi byera i Nyaruguru. Bavugaga ko rubonetse ngo barubonamo akazi, kandi ibirayi bahinga bikagira agaciro kuko byajya bikorwamo amafiriti yumye bikanagurishwa imahanga. Uruganda rw'ibirayi ruramutse ruje rwadufasha kuba abahinzi basobanutse, kuko byanadupfana. Nigeze nkubwira ngo kuva hano ku nkike kugera ku kabande ni iyi sambu ni yanjye ihinze ibirayi. Si ibirayi bingana gutya ndamutse nta ruganda mfite cyangwa nta soko, urabona bitamfana. Ubuyobozi bwadufasha kugira ngo tube twabona uruganda nk'ibi birayi dufite hano, urabona ko ari ibirayi bitubutse. Tugize amahirwe twabona nk'ubu Rwanda barutwubakiye, noneho byatuma umusaruro wacu noneho uzamura agaciro, tutirirwa dutegereza abaza hirya no hino baza kugura hano. Twaba tugize amahirwe cyane. Muri uko kwezi kwa gatanu, icyo gihe umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Gashema Janvier yari yasubije abo bahinzi ko icyo uruganda cyari kikiri gutekerezwaho. Ngiye ku kibazo cya Rukundo wa Isango Star cyo gukora uruganda rw'ibirayi. Icya mbere, magingo ya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney yabwiye aba bahinzi ko icyifuzo cyabo cyumviswe, kandi ko azabakorera ubuvugizi anabaha umukoro. Umusaruro uzamuka, isoko ry'ibirayi
ntaburiri butare ntaburiri kigali gusa isoko ry'ibirayi shora kujya no muri South Africa shora kujya muri Mozambique shora kujya mu Burayi shora kujya muri America ibirayi birakeneye hirya no hino ku isi yose niyo mpamvu leta yo kwa president Republika yemeye ko iyi mihanda ikorwa amuhanda wa kaburimbo uva huye ukagera munini ukazakomeza ukajya kwa Nyarucheza Nyakizu ni mihanda yunguzenguruka kuri umupaka twagiyemo ni mihanda ifasha abaturage kujyana ibintu byabo ku isoko nibahinga bakeza bakajyana ku isoko gutekereza uruganda bizaza byiyongera kuko isoko by'ubuze ryabonetse ikibazo bari bafite cyari gishingiye ko nta mihanda bari bafite bamara guhinga bakabura abaza kubigura ariko ubwo imihanda yabonetse bazajyana ku isoko ariko n'urwo ruganda narwo rugatekerezwaho cyane cyane ko dufite n'inganda zatangiye gutunganya ibirayi mu majyaruguru n'umurengerazuba n'ahangaha ntabwo rwabura kubaho ariko ni muzamura umusaruro ubuhinzi bw'ibirayi mu karere ka Nyaruguru kugeza ubu mu mirima idatunganijwe mu buryo bugezweho babonaho umusaruro ungana na toni 10 kuri hegitari imwe ndetse ku buso butunganyijwe bwo bezaho ibirayi toni zisaga 30 kuri hegitari imwe mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Nyaruguru nari Rukundo Emmanuel Isango Star Turagushimiye cyane Rukundo Emmanuel dukomeza n'amakuru yacu ababarizwa mu miryango ifite umutima wo gufasha bibumbiye mu itsinda ry'ubumuntu rigamije gufasha abatishoboye baremeza ko abishyize hamwe nta kibananira cyane cyane iyo ari abakora ibyiza ibi ni ibyagarutsweho kuri uyu wa gatandatu ubwo hatangizwaga ku mugaragaro ibikorwa bitandukanye bimaze gukorwa ndetse n'ibiteganya gukorwa mu rwego rwo gufasha abatishoboye binyuze mu itsinda nda ubumuntu byinshi kuri inkuru naberwa gakuba prudence nanjye ndi umwe muri abo bana baburanye n'imiryango yabo kiriya gihe urumva iyo myaka 27 iratambutse nkishakisha nanjye ndacyashakisha umuryango ndashaka kugira ngo ntange ubuhamya ubumuntu bigaragara ngo iyo ufite ubumuntu ubundi buri kumwe n'Imana cyane hafi binyuze mu kiganiro ubumuntu kimaze igihe kingana n'amezi ane gitambuka kuri radio na televiziyo ya Isango Star ku ntego yacyo yo gufasha abatishoboye cyane cyane abafite ubushobozi buke kandi baba bayikurusha abandi abamaze kwisanga muri ritsinda ubumuntu rigishamikiyeho baravuga ko umuntu wese ufite umutima w'ubumuntu ashobora kugira icyo agenera mugenzi we kuko abantu baba bafite ibibazo bitandukanye ndagira ngo nshishikarize abantu bose bafite umutima w'ubumuntu bagerageze baze twiyegeranye tubashe kugira ngo tujye kutugera ku bababaye abatishoboye abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye hari ukwiheba hari ubukene hari uburwayi hari abafite abari mu nzu z'imbohe ndagira ngo baze umuntu wese ufite igikorwa cyangwa se umutima w'ubumuntu aze twegerane tugira icyo twabasha kugira kugira ngo abashyize hamwe Imana irabasanga ni ibintu bireba sosiyete nyarwanda ko ibibazo twagize mu gihugu byasize ingaruka zitandukanye arizo zirimo abo bana ndetse n'abo babyeyi bahuranye n'imiryango bumvishije rero igikorwa cy'ubumuntu aribo bafite ubushobozi ndetse n'ububasha bwo kuba bumva ibyo tuvuga baradufasha duhura nabo gutyo twumva ko hari icyo sosiyete ibyumvishije yagira icyo bihinduraho nuko twakoranye nabo cyangwa twifuje gufatanya nabo agatesi Mugabo Letizia ni umuyobozi mu kiganiro ubumuntu avuga ko impamvu zo gukora ibi byari kugira ngo bibe nk'itabaza ku bababaye bari hirya no hino mu gihugu twabikoze tugira ngo hatagira umuntu n'umwe ushobora gupfa kandi duhari adutabaze kuko leta yarwanaga n'ibintu bibazo byinshi natwe turavuga tuti dufite ibitekerezo reka natwe turebe ikintu twatekereza cyo gukora kuko bamwe bari gushaka uburyo bakiza abanyarwanda bari mu bitaro ariko se nkatwe abantu dutekereza twebwe twakora iki twishyira hamwe turabikora mpora mbivuga nti abishyize hamwe nta kibananira uwo muntu ni urukundo ni amahoro ni ubumwe twishyize hamwe duhereye kuri iri tsinda dushobora gufasha igihugu ibintu byinshi tugafasha abana bariya b'inzererezi zo mu muhanda tugafasha abagore batagira amikoro tugafasha abana batabasha kujya ku ishuri leta ikarwana uruhande rumwe natwe tukarwana urundi kuko turashoboye kandi dufite ubushobozi dushyize hamwe Pasiteri Rizerwa Inyase nawe ni umuyobozi mu bumuntu aravuga ko atari ugufasha gusa mu buryo bw'ubushobozi ko ahubwo gutega amatwi ababaye ukabagira inama nabyo bibafasha ni muri ubu buryo rero twatekereje iki kiganiro cyangwa se n'ibikorwa bikorerwamo byo gufasha cyangwa se gutega amatwi abababaye nabo kuko niyo ni kimwe mu ntego dufite cyo gutega amatwi abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye kugira ngo byibuze tubagire inama nk'abapasiteri n'abantu bafite ubuhanga mu byerekeranye no kugira inama
abantu bafite ibibazo. Urumva rero muri ibyo bintu uko ari ibintu bigufasha ndetse no gutega amatwi abantu, iki kiganiro kizatugeza kuri byinshi nibyo tumaze kugira birabigaragaza. Kuva ikiganiro ubu umuntu cyatangira hamaze gufashwa abagera ku bantu 254 barimo 200 bishyuriwe ubwisungane mu kwivuza, harimo n'abandi bahawe ubundi bufasha butandukanye burimo n'ibiribwa cyane cyane muri ibi bihe bya COVID-19, kandi igikorwa kikaba gikomeje. Berwa Gakuba Prudence, Isango Star. Murekatete. Bite, ni amahoro. Ndeka wa mubyeyi, tangira abo bana. Kwa muganga bansanzemo corona, ubu ngiye mu kato. Mu gihe urwaye COVID-19 uri mu rugo, ugomba kwita kuri ibi bikurikira. Guma mu rugo iwawe wirinda kwanduza abandi. Guma mu cyumba cyawe ntugisangire n'abandi. Jya ufungura amadirishya hinjiremo nk'uko uhagije. Ambara neza agapfukamunwa, upfuke n'amazuru igihe cyose usohotse mu cyumba cyawe, mu gihe ugiye kwiyuhagira, kwiherera ndetse no kota akazuba. Karaba intoki buri gihe ukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa rukoro yabugenewe. Irinde kwegerana nabo mu rugo no gusangira nabo ibikoresho bikoreshwa mu gufata amafunguro nk'amasahani, ibikombe, amakanya n'ibiyiko. Ahamagara kuri nimero itishyurwa y'114 cyangwa uhamagara umujyanama w'ubuzima wo mu mudugudu wawe igihe cyose ugize ibimenyetso. Guhumeka bigoranye, kubura umwuka cyangwa mu gihe ufite umuriro uri hejuru ya dogere 38 utagabanyuka mu gihe kirenze iminsi 3. Ipimishe nabo mubana mu rugo bose nyuma y'iminsi 10 murebe ko nta COVID-19 mufite. Mu rugamba rwo kwirinda COVID-19 sindohoka. Ndashimiye mwese mukomeje kubana natwe muri aya makuru. Mbasanga umunyemerere twerekeza amakuru ari kuvugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Raporo nshya y'umuryango w'abibumbye irashinja umutwe w'abatalibani gukoresha imbaraga z'umurengera mu bikorwa byo kurwanya abaturage bakomeje gukora imyigaragambyo hirya no hino mu gihugu cya Afghanistan. Kuva abatalibani bafata ubutegetsi, abaturage batandukanye bagiye mu mihanda basaba abatalibani kuzubahiriza uburenganzira bwa muntu ndetse bakirinda ibikorwa byo guhohotera abagore nk'uko abatalibani babigenje ubwo bari bayoboye igihugu kuva mwaka w'1996 kugera muri 2001. Ibyo bikorwa ariko byarakaje abarwanya umutwe w'abatalibani, aho batangiye kurasa ndetse no kohereza umwuka uryana mu maso, bituma abagera kuri 4 basiga ubuzima. Uyu mutwe kandi waruherutse gusaba ibigo bitanga serivisi z'itumanaho gufunga internet mu mujyi wa Kabul mu rwego rwo kubuza bigaragambya gutegura ibikorwa byabo. Hagati aho abaturage barenga 93% ntibabona ifunguro rihagije muri Afghanistan. Iki kibazo kikaba cyaratejwe umurindi n'amapfa yateye muri icyo gihugu, akagabanya 40% by'umusaruro w'ingano zifatiye runini abaturage b'icyo gihugu. Twerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri uyu munsi bibutse ku nshuro ya 20 igitero cy'iterabwoba cyagabwe kuri iki gihugu kuwa 11/2021. Perezida Joe Biden yasabye abaturage kunga ubumwe mu gihe bibuka iki gitero. Mu mashusho yibuka inzirakarengane, Biden yihanganishije imiryango y'abantu 2,977 baguye muri icyo gitero cyagabwe n'umutwe wa Al-Qaeda. Ibitero byateguwe n'umutwe wa Al-Qaeda byagabwe hifashishijwe indege nye zashimuswe n'abiyahuzi, ebyiri muri zo zikagongeshwa inyubako ya World Trade Center. Indi ndege yagongeshejwe Pentagon hafi y'Inteko Ishinga Amategeko ya Amerika i Washington, mu gihe iya kane yo yashwanyukiye muri Pennsylvania. Mu gice twahariye ibikorwa bya muntu byagira isakamaro twise habayeho kuri uyu munsi, turagaruka ku buzima bw'umunyanigeria witwa Chinua Achebe. Uyu ni umwanditsi w'ibitabo, akaba n'umwarimu wanditse ibitabo byinshi byifashishwa cyane mu kwiga ubuvanganzo mu mashuri menshi yo muri Afurika no ku isi yose muri rusange. Twabyegeranyirijwe na mugenzi wacu Theoneste Zigama. Ikimenya bose mu banditsi bakoze ku mitima ya benshi, umusizi kabuhariwe utazigera yibagirana mu buvanganzo nyafurika, akaba n'umwarimu wabaye indashyikirwa mu gihe cye ndetse n'ibindi bigwi byinshi yubatse agihumeka
nibyo benshi bibukira kuri Chinua Achebe muri habayeho uyu munsi. Tugiye kugaruka ku buzima bw'uyu mwanditsi akaba n'icyamamare mu vanganzo nyafrika. Nge nitwa Theoneste Zigama, iyi ni Sango Star. Ubusanzwe Chinua Achebe amazina ye nyakuri ni Albert Chinua Lomugu Achebe. Yabonye izuba ku itariki 16 Ugushyingo mu 1930. Yavukiye mu gihugu cya Nigeria, yakuriye mu mujyi witwaga Igibo wo mu gace kari kazwi nka Ojidi, akagaherere mu majyepfo y'iburasirazuba bw'iki gihugu. Aha ni naho Chinua Achebe yarerewe n'ababyeyi be bombi, Okafor Achebe na Janet Aniyenechi. Izina rye Chinua Lomugu risobanura Imana indwanirire, ryari isengesho risaba kurindwa no gutekana. Muri Igibo kubara inkuru zerekeye umuco wabo byari ingenzi cyane. Ni muri ubwo buryo rero nyina wa Achebe ndetse na mushiki we Zinobia Ozoma bamubwiraga inkuru nyinshi akiri umwana, ku buryo yahoraga abasaba kuzimusubiriramo. Achebe yagaragaraga mu birori ndangamuco byakorwaga mu gace k'iwabo, ndetse yakomeje kugenda bigarukaho cyane mu bitabo bitandukanye yanditse. Ubwo yari afite imyaka 6, nubwo atari umukristu, Chinua Achebe yamaze icyumweru yiga mu ishuri ryigishaga abana batoya imihango y'idini ya Gikristu. Nyuma yo kugaragaza ubuhanga budasanzwe mu gusoma no kwandika, yahise yimurirwa mu mashuri abanza. Ubwo yari afite imyaka 12, yagiye kwiga mu cyaro cyitwaga Nekede cyari kure y'iwabo. Mu 1944, Achebe yakoze ibizamini bisoza amashuri abanza bituma yemererwa kujya kwiga mu bigo by'amashuri bibiri icyarimwe, gusaza guhitamo kujya kwiga ahitwa Government College, ishuri ryigishaga rikanategura abahungu bari kuzavamo abayobozi ba Nigeria. Mu ishuri bigaga ururimi rw'Icyongereza, ibintu bitigeze binezeza Achebe na gato, kuko yavugaga ko abakoloni babaga bagambiriye kuzimiza Burundi ndimi gakondo zavugwaga muri Nigeria. Ubuhanga budasanzwe n'impano yari yifitemo yo gushushanya nibyo byatumye yimurwa inshuro ebyiri mu mwaka umwe, bityo amashuri yisumbuye ayiga imyaka 4 kandi muri icyo gihe barayigaga imyaka 5. Mu gihe abandi babaga bari gukora imyitozo ngororamubiri baruhuka, we yabaga asoma ibitabo bitandukanye byiganjemo iby'inkuru ndende. Mu nkuru ndende yasomye icyo gihe twavugamo nk'ikiswe Gwilas Travel, cyanditswe mu 1726 mu mwaka wa 1948, ubwo hategurwaga ubwigenge bwa Nigeria. Kaminuza ya mbere yiswe University College icyo gihe yahise ifungurwa. Mu bizamini byakozwe n'abanyeshuri ba mbere basabaga kwiga muri iri shuri rikuru, Achebe ni wabonye amanota ya mbere muri ibyo bizamini, bityo babonye amahirwe yo kwiga muri iyi kaminuza ku nkunga ya leta, ndetse ahabwa kwiga ubuvuzi. Ubwo yigaga muri iri shuri, Achebe yasaga n'ugize amahirwe yo kugaya ku mugaragaro inyandiko zandikwaga n'abanyaburayi zisebya zikanavuga nabi Abanyafurika. Chinua Achebe bitewe n'ukuntu yakundaga ubuvanganzo, yemeye guhitamo inzira itoroshye ntiyakomeza kwiga ubuvuzi nk'uko yari yarabuhawe, ahubwo akomeza amasomo ye mu ishami ryigishaga Icyongereza, amateka na teolojiya. Iri shuri ry'ubukorikori yigagamo ryari ryarizemo abanditsi n'abasizi b'abahanga barimo Wol Soyinka, wamubereye inshuti magara mu buzima bwe. Chinua Achebe mu nkuru yanditse muri kaminuza zigatuma amenyekana cyane harimo iyitwa In the Village Church, yaje kubona akazi ko kuba umutaramakuru wa Nigerian Broadcasting Service. Ababonye amahirwe yo kumenya kwandika no kuvuga ibitekerezo bye nta nkomyi. Ni akazi katumye amenyekana cyane, ahita yandika inkuru ndende ya mbere yise Things Fall Apart. Iyi nkuru niyo yamugize umwanditsi wa mbere muri Afurika, kuko hasohotse amakopi yayo arenga miliyoni 20, yagiye agurishwa yanditswe mu ndimi 57 zitandukanye zivugwa ku isi. Ni igitabo cyakunzwe na benshi, ndetse n'abiga indimi n'ubuvanganzo bakunze kukiga. Nta wibagirwa icyitwa Things Fall Apart, Noronga Atiz, A Law of God, A Man of the People n'ibindi. Byose byamamaye cyane ku mugabane wa Afurika ndetse no ku isi hose, byafashije abanyeshuri benshi bashakaga kwiga Icyongereza. Nakura ako gace twise habayeho dusoje amakuru yacu ariko mbere y'uko mbasezera mu nyemerere mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi twibanzeho muri aya makuru. Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri wa gatandatu yakiriye kandi igirana ibiganiro bigamije imibanire myiza na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Liberia.
muri aya makuru kandi twabwiye ko hari abaturage babwisanga star ko kwishyira hamwe ibyo bita amatsinda byabafashije kwiteza imbere bitabasabye igishoro kinini. Hanze y'imipaka y'u Rwanda twabwiye ko leta nshya y'umuryango w'abibumbye yashinje umutwe w'abatalibani gukoresha imbaraga z'umurengera mu rwego mu bikorwa byo kurwanya abaturage bakomeje gukora imyigaragambyo hirya no hino mu gihugu. No mu gice twari ibikorwa bya muntu byagira isakamaro twise habayeho twagarutse ku buzima bw'umunyanigeria witwa Chinua Achebe. Nongo dusoje amakuru yacu, ndabashimira mwese mwemubanye natwe, ndashimira kandi ekipe ngari y'abanyamakuru yamfashije kwitegura no kuyibagezaho yari ihagarariwe na Iriya Byukusenge. Ndashimira Hamisi wadufashije kuri kamera ndetse na Isaac wadufashije muri tekinike. Njyewe na Jackie Nishimwe, gahunda Sango Stars zirakomeje, ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Bye.